igihe cy'Imana iyo cyageze nta muntu ushobora guhagarika igihe cy'Imana. Donc Daniel na James bari mu gihe cy'Imana, n'Imana ubu ngubu yabahaye imaze ko baha go ahead, niba ariko nkuko nabivuga cyo ni cyambere. Bakomereza aho n'ikindi kintu babonyeho, baca bugufi cyane kandi nabaramye abaramye b'ukuri, bakunda Imana cyane kandi bakunda kuyiramya no kuyihimbaza. Icyo isomo nakuramo nuko umuntu wese yakomeza agakorera Imana, kuko mu gihe cy'Imana nta muntu ushobora kubihagarika. Ariko icya kabiri, ugomba gukomeza gukunda Imana no kuyishaka n'umutima wawe wose, nk'uko Daniel na James wabonaga neza ko bashaka Imana kandi ko bayikunda. Hari igihe cyageze imbari emosi ahamagara abo bita ngo umubyeyi wabo mu mwuka, bivuze iki ko hari abahanzi hanze ahangaha ibyo ababyeyi bo mu mwuka batabyitaho, hari bishobora kugabanya amavuta yabo? Ibyo nanjye ndabizi. Umubyeyi wo mu mwuka ni umuntu ahora gusengera, akugira inama, cyane cyane ko aba ari umuntu uri hejuru yawe. Donc afite experience mu gakiza. Umubyeyi mu mwuka ni umuntu ugukavaringa cyangwa ni umuntu ugutwikira, uwo ngo arakenewe cyane. Ni ukuri Bishop Masengo Imana imuha umugisha, nange ndamuzi, ni umukozi w'Imana twubaha cyane, kandi ni umukozi w'Imana w'ukuri. Kuba ari we ubakavaringa, kuba ari we mubyeyi wabo ubashigikira, ibyo rwose ni ikintu umuntu ashobora kwizera ko bazagera kure cyane. Kuko umubyeyi iyo afata umwanya wo kugusengera, agafata umwanya wo gutekereza ati ese umeze ute, wabyutse neza, akumva uko umeze, akakwitaho, akumva akakugira n'inama, icyo ni ikintu gikomeye cyane. Dukwiye no kujya tubashimira ko rimwe na rimwe barara amajoro kubera abana babo mu mwuka baba bafite. Dukwiye kujya tubashimira. Ni ikintu cyangombwa cyane, nagira inama ku bahanzi bose. Hari ibibazo babaje hara kuri stage basa mu bigenda yo kwagura umurimo w'Imana, umva basa nk'abacamaringa ko ejo hazaza bazashinga urusengero bakaba pasiteri na mama pasiteri. Birashoboka ko umuhanzi yavamo pasiteri, ese ubitekerezaho iki? Ibyo birashoboka cyane. Hari abantu nzi benshi cyane atari ni mu Rwanda, yes, ariko nabo hanze arabonzi benshi cyane. Byagenze gutyo, yatangiye aririmba akaba ari n'ama video n'ama clip n'indirimbo yaririmbaga cyane, ukaza kumva ngo yabaye pastor. So hari ukuntu bishobora kuririmba wenda bishobora guhagarara. Hari abo Imana ibwira carrément singe gushaka kuririmba ko ngewe nashakaga ko nyine hari ahantu nyine tuete de passage mu buririmbyi, kugira ngo ube umupasteur nyawe. Nta kindi ngushakaho. Ariko hari n'abandi Imana ihamagara kuba abapastor, ikanabahamagara kuba kukomeza mu buririmbyi. So ni nk'umuntu witwa Pasteur Atoms, as Pasteur Atoms Mbuma, ni umugabo w'umugore witwa Nadege na Bikinshasa, barimba muri groupe Gael. Uwo mugabo uyu munsi yaririmba n'umugore we, barajyana mu butumwa muri Canada, mu Bufaransa, hehe baragenda, umugore akaririmba cyane n'umugabo akamukompanya kuri gitari. Donc nuko ibintu bakabikora icyarimwe kandi ntacyo biba bitwaye. So birashoboka, ushobora kuba Imana iri gushaka kunyura mu buririmbyi ariko kugira ngo uzabe pastor, ibindi ukabireka cyangwa se byose ukabikomeza, ariko kugira ngo ukomeze ube pastor ukomeye ko wabanje kuba umuririmbyi. Wenda njye nkubaza icyanyuma na mugenzi akakoza nka kimwe, twitege ko na Gabi Kamanzi azashinga urusengero mu minsi iri imbere. Ariko umva nkubwire, wowe uri kuvuga gushinga itorero, ngenda avuga ushobora no kuba pasiteri uri munsi y'umubyeyi wawe mu mwuka. Ntabwo ari ngombwa kujya gushinga itorero, ushobora kuba munsi nkanjye. Birashoboka ko nshobora kuzaba pasiteri ariko muri Restoration Church, ariko akaba atari church yanjye, nkaba ndi. Kandi abapasiteri benshi ni uko atangira ari pasteur adjoint cyangwa se vice, sinzi uko navuga, pasteur wungirije, ugasanga noneho nyuma akazaba pasteur mu gihe runaka. Restoration Church ikazafungura branch cyangwa parish cyangwa paroisse, ikazayifungura ahantu runaka, akaba ari bo bajyana. Muri byose ugomba kumva icyo Imana ikubwira, kandi Imana iravuga cyane. Imana iravuga iyo wayisenze. Imana iyo ifite objective cyangwa se purpose cyangwa se intumbero igushakaho, irakujyana ku ngufu, irakomeza kuvugisha mu nzozi, ikoresha abapasiteri, ikoresha abantu benshi n'abahanuzi. Yewe baraza bakubwira ngo turakubona uri mu rusengero
runaka. So umuntu agomba kuba flexible akareka umuntu ara kamuyobora kandi ntago ari bibi. Umuhamagara eh aha sinumva bizi. Okay, ya birashoboka. Maze kubona ko bishoboka ariko muri byose ngiye ngambira abantu nushira amafaranga mbere y'umuhamagaro mbere yo gushaka Imana mbere yo gusenga banza usenge wumve nanone ugomba no gusenga kugira ngo wumve ikimana ikubwira. Urabona ko Daniela na James bari bari mu gihe cy'Imana bakoze ibintu abantu baraza so hari ukuntu Imana ishobora kubafasha bakabasha kubeshwaho n'iyi concert twabonye. Ariko hari igihe ukora ibintu mbere y'uko Imana ibishaka ugasanga urimo guswata gusa urimo kubita ipoto gusa. Ariko hari n'igihe ureka ari n'igihe nanone Imana yemera kuba ko bibanza bikakuvuna kuko hari ikintu ishaka kukwigisha. Muri byose ngiye ngambira abantu reka Imana ikuyobore, reka Imana iyobore intambwe zawe, ukomeze usenge mu byo ukora byose. Make sure yuko uri kumwe n'Imana kuko iyo utari kumwe n'Imana ntushobora kubeshwaho n'uwo muziki. N'Imana itagu ariko iyo Imana yagushigikiye ushobora kubeshwaho na music kandi Imana yicira inzira. Imana ishobora kwicira inzira, Imana ishobora kudacinzira muri concert nk'iyi. Ariko ukabona umuntu umwe araguhamagaye from nowhere akakubwira ngo ndashaka gushyigikira, ndashaka kuguha ibihumbi icumi by'amadolari. So Imana iyo ukomeje kuyisenga ukayizera ukayinambaho ifite ukuntu icinzira kugira ngo ikwiteho. Ariko nanone hari n'abandi Imana ishobora kuba yarahamagaye kugira ngo umuntu aririmbe gake ariko akore n'akazi ku ruhande. Turabazi genda bazi cyane, hari abantu nzi afite akazi ku ruhande ariko akakora na music. So biterwa n'ikimana igushaka. Hari abo Imana ihamagara kugira ngo baririmbe gusa, making sure yuko umenye neza yuko uri kumwe n'Imana. Ariko ushobora Imana ishobora kukubwira iti no ndagushaka mu kazi runaka, noneho ugakora mizi ugasanga ntago biri gutera imbere kuko Imana iragushaka mu bindi. Icyo umuntu agomba gukora, agomba gusenga. Oya, ntago ari iby'isi kuko Bibiliya iratubwira ngo udakora ntakarye. So Imana ishobora kuguhamagara gukora akazi, Imana ishobora no kuguhamagara kugira iki, kuririmba, wakora mu kabari. Oya, ntago na oya, tugushimire nimba nta butumwa wageza ku bakunzi bawe tugana ku musozo. Niba utazi Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'umutima wawe, umwakire nawe uzabona ibikomeye mu buzima bwawe. Azaguha ubugingo buhoraho mbere na mbere, azakoza ibyaha, azagutungana kandi ubuzima bwawe buzaba bwiza. Naho wanyura mu bikomeye gute, azakomeza umutima wawe kugira ngo ubashe kubicamo ariko ukomeze ukunda Imana. Icyo ni icya mbere. Cya kabiri, nagira ngo rwose nsabe abakunzi bacu rwose mudukurikire, mukore subscribe kuri YouTube channel ni Gaby Kamanzi TV. Oya, Gaby Kamanzi TV. Oya, yeye ni Gaby Kamanzi gusa. Ya YouTube channel, hanyuma mudukurikire kuri Instagram ni Gaby Kamanzi, na Facebook nayo nuko. Murebe Facebook ziri updated cyangwa ziri aho mperuka gupostinga, aho mperuka gushira ibintu bishyashya kuko kera Instagram na Facebook yange barabyibye. Ibya kera mubireke, mushake inshyashya. Twitter na Instagram yariho abantu benshi ntukikoresha, iheruka gukoreshwa 2017. Iyo barayibye rero. Iyo rero no, hari umuntu wayibye yashiramo ahindura password. Ubu simbasha kuyijyamo. Yahinduye rwose password, ubu ntabwo mbasha kujyamo. Ubu mfite Facebook nshyashya, mfite na Instagram nshyashya. Mubishake murabibona. So reka tugushime nimba ntacyo urenza. Hanyuma mwibuke ko nagira ngo mbabwire ko mfite indirimbo nshyashya nasohoye yitwa Mu Mutima. Nayikoranye n'umuganda yitwa Holiken Amoti. Mushaka kuyisanga kuri YouTube yitwa Mu Mutima. Inspiration yawe niye kutaye tubwombere? Okay, inspiration yavuye kuko twahuye n'uwo mushuti wanjye yari afite studio, arambwira ngo tujye muri studio. Hari muri 2017 nibwo twakoze studio. Hanyuma tujya muri studio, mu gihe turi kuyandika tuba Imana tuyobora kuvuga ku cyo Yesu yadukoreye. Igihe twamwakiraga mitima yacu, ngewe naririmbye uko namwakiriye, uko byari bimeze. Hari umwijima ahantu hose, ariko nabonye umucyo, ari wo Yesu Kristo. Yesu yazanye umucyo mu buzima bwa mugenzi wange. We aririmba avuga ibyo Yesu yadukoreye. Yesu yatugiriye neza, turabana b'Imana kandi turakomeye muri Yesu.